Yeah, party time. Nakubwiye, ushaka amafilime ya season, ushaka filime nshya zigezweho, The One Film Production. Ikindi nanone, niwumva filime itangiye cyangwa se ugiye kuyigura, ukabona kuri poster ntabwo handitseho ngo isobanuwe na Yanga na Junior na Sankara, jya umenya ko barimo kugufunga ikiwani. Ukuntu ibintu bigiye kujya byanyonyuka, byasobanuka mu Kigande. Nsigaye mvuga indimi nyinshi: Ikinyamurenge, Ikirundi. Ha! Ni byinshi. Uretse uzuriya mukobwa tumusize imbere ya miliyoni y'abaturage ngo agiye gucuranga, uyu mukobwa araseba tu, agiye kwivamo. Kanadi disi menya bagiye kugafata. Katurore, katurore, reka bariho mbatangiriza kuri stage. Okay, amaso aramuhanzwe nk'uku namwe mwicaye hano mwese muri salle mwakanuye. Ubu ncecetse mwagira gute? 거 아니에요? Ariko agakobwa ubundi ko dusa, buriya ntiwagiye guhinduza isura? Wumve sasa, yikiyungu wa nyawe ariyemera. Agakobwa ko mubona dusa cyane, ntiwakoresheje plastic surgery, ntiwihinduje isura? 저한테 Oya, ayo mafaranga sinayabona yo guhinduza isura ngo nse nawe, amafaranga sinari kuyabona. 정말 이상하게 Rero ndumva atari byiza nimba utarabikoze. 똑같을 수가 있네. None ni gute dusa? 그죠? Sha, biratangaje, nanjye byaranshanze. 하다못해 사돈의 팔촌이 Ko wagira ngo turi nk'ababyara cyangwa dufitanye isano ya kure wenda. Akaba nimba mbeshya ndamuha mikoro abyivugira, ari muri studio namuvugiraga. Sanga ndabeshye na Yiyuni nawe nta makuru afite yuko umuryango we kano gakobwa ushaka kugatangamo igitambo. Nta nubwo nta makuru afite yuko uriya muryango wo kwa Choi Kang Ju, umukobwa wa mbere uhashatse apfa. Ni kumwe ubanye n'abantu disi ubarimo utabazi, bo bakuzi. Arabapepera nk'abantu babanye nawe neza: "Nzabakumbura, mwanyitayeho." Icyo atazi, icyo atazi, bari kumutega iminsi. Usibye uno musore Yiyuni wenyine udafite amakuru, umubona nk'agakobwa kari karaje kubafasha bakubise amafaranga, ariko nawe nta rundi rukundo yari abafitiye rwo kubafasha. Wana si amafaranga se? Tugaruke yako nino. Okay, yatangiye kwibuka kano gakobwa bwa mbere bahura kari kazanye iporezo ku ishansiye, akibuka uburyo bajyaga basangira, amenya nawe yari atangiye kugakunda we, akibuka uburyo yajyaga agahanagura gahakeya, kamufungira ikote. Buri akenshi umenya agaciro k'umuntu ari uko agiye. Yatangiye kwibuka ukuntu kamutekeraga, kamugaburira, kandi mushiki we nta nubwo azi guteka, ni umukobwa uhora aho gusa yitera ibirungo, w'umwiryo w'ikigoryi kiri aho. Ah, ubu ntabwo nzongera kubona umuntu makeya unyitaho, untekera, tujyana kurya ibiraha no kureba filime za Rocky. Yavuye yiruka amuherekeze, byibura mugeze muri gare amutegere. Yavuye yiruka katurore kuhagera umukobwa yagiye. Menya Yiyuni nawe yari amaze kwiyumvamo kariya gakobwa we. Ngerega ndeba kure. Umukobwa disi yinjiye muri Birunga, ni Birunga, ni KBS. Yinjiyemo afata imodoka yerekere katurore. Yafashe imodoka ariko yavuze ngo ndabanza nyura ahantu mfate ipusi yanjye naragirishije. Katurore uyu kugera i Nyabugogo yategeye ntawe uhari, imodoka yatsimbuye, yatsimbuye. Katurore yafashe imodoka acaho yerekere akazi arakarangije, asubira iwabo mu cyaro, asubiranyeyo udufaranga. Ashyiriye bivuze do ndafata pose mbibereke nibongera kuyihamagara iriya pusi yitwa Koko. Kandi sha, hari umuntu tuziranye witwa Koko. Koko, dore bazina wawe, dore bazina namuzanye ba Koko. Kano gafilime ndanakabatuye. Mwanze kwitwa Korodina mwita Koko, none mbazaniye bazina wanyu. Kumbu yarebye ikote ry'abandi, ikote se nanjye ndigumane nk'aba bakobwa nabonye muri 가자. Koko, twigendere tisubirire mu cyaro Kigali. N'ubundi yaje hano kureba ikote. Oh, uyu mukobwa atandukanye na ba bandi birirwa bambura Sankara. Kureba hano si ikote gusa yamushyiriyemo, yamushyiriyemo n'igipfunyika kirimo iki rero? Kirimo iki? Yamupfunyikiye ibijumba biryokeje. Ha! Ariko uyu mukobwa yaramenye ko nkunda ibijumba, reka rye ikijumba. Ni bosi, umwana wo mu gikoma cyavuga atangira kurya ibijumba. Umukobwa rwose, umugore ni uyu rega, umenya ko ibijumba bikaze n'ibishishwa direct. Umukobwa yamubwiye ko baryana n'ibishishwa. Yego, ako kanya wakomanze. Reka rero abapagasi cyangwa abakiriya baze basange umukire wa mbere mu gihugu ari guhekenya ibijumba n'ibishishwa. Buretse ureba arihisha. 대표님, 결제 Nyakubahwa Coyi, nari mbazaniye amadokima. Yashyire hariya ku ntebe, yashyire hariya ku ntebe. Ni umupagasi we, ahindukiza intebe. Barambonye bose, agira ngo umupagasi yasohotse. Areka niryo, umupagasi yasohotse arya ibijumba n'ibishishwa. Mbega Imana irarema! Baramufasha. Nyakubahwa Coyi, ibyo ni ibiki bosi muri kurya? Ndasebye, ndasebye. 고구마. Ah, ni ibijumba. 아니, 아니죠. Ni ibijumba, ibisuzi ibyo ari byo. Ah, ah, nawe fata. Boss arasebye, abakozi basanze yakenye ibijumba n'ibishishwa. Umukobwa bakundanaga muri iyi minsi yamugize ibandi. Nawe akira. Umupagasi aratungurwa. Boss, urya ibijumba n'ibishishwa, natwe abapagasi tutabirya? Ah, reka nkongere, ubwo ntabwo gahagije. Ni ukwihagararaho, afata n'akandi. Ariko nyine urancuze. Urishimye? Ndishimye. Kumva umukozi ntabwo yishimye, ahubwo aratunguwe. Abana bo mu mbyeyi, ibaze nawe gusanga bosi wawe yaratunguwe. Nyagasani, bosi yaratunguwe. Bosi urya ibijumba n'ibishishwa muri ofisi. Bosi agakobwa bakundana kamaze kumugira imbwa ye. Wantu uyu mukobwa, umugore ni uyu, umenya ko ibijumba, ku bosi ku bijumba arabivimvira, yereka nshyira akaguru ku kandi n'igikijumba. Uyu mugore rwose. Sasa dore rero nyiramwiryo, mwiryo mukamwiza wacu yageze kwa nde? Kwa sebukwe. Kwa sebukwe ubundi yageraga yakahita akora uturimo twose two mu rugo, amafi akayakata. Dore ngaragere wa mukozi akamuha ifi. 손질해달라는 거예요? Iyi fi kuyimaza. 저번 제사 Mwiza wacu ni umunyamwiryo, ntago azi uburyo bakata ifi. Araje abihuhure rero, gatorore, reka bimucange. Uwo yasize mu cyimbo cye, amafi n'ibindi bijyanye nabyo yabikoraga neza. Gukora ku ifi agira ubwoba. Turashize. Uyu mukobwa araza kwivamo, biraza kugaragara ko uyu atari we wari uri hano mbere. Katorore. 이상하다. Biratangaje. 저번에 보니까 그냥 Ubushize ifi wayikase neza cyane, 쭉쭉 잘 맞던데. ushyiraho na sushi. None bigenze bite ko bikunaniye? Kumva wari uhari ntago ari uyu. 때문에 좀 무리를 했더니 Ejo muri konseri narananiwe, niyo mpamvu ndumva intoki zitameze neza. 구나. Oh. 그것도 모르고 Mbabare, ntabwo nari nabyitayeho. 괜히 성가시게. Iyo mbimenye nanjye ntabwo mba nakuruhishe. 아가씨는 Ngaho genda ushake ibindi uba ukora. 살 테니. Gusa uyu mukobwa baraje bamuvumbure, akasigayeho hano kamwiyitirira kari agahanga cyane, ibyo guteka ari agasazi. Uyu uje ni mwiryo, ni Mirabyo de Warren, niwe wiyita mwiryo. Kavayo, dore umwiryo dodododo. Ingendo kagenda ni ya yindi, ni abagabo bancuka amaboko, ni hariya akayafatira, ntawe kajya kagira ikintu gakora. Kaje hano, ndagira ngo ukurikire filime. Kinjira mu nzu, hano hari ifu ya Choi Kang, ifoto ya Choi Kang ejo akiri umwana. Bigamba ngira ngo kureba muri iyi foto, ndagira ngo ukurikire filime, ifoto y'umuryango wose waba w'uru rugo. Kureba hano, yabonye umukobwa uri mu ifoto usa neza neza nka wa muzimu ujya wica umugeni wa mbere ushatse muri uru rugo. Uwo muzimu arawibuka, uza ukamubwira ati: "Nuramuka ubaye umugeni wa mbere muri ruriya rugo, nzakwica." 목을 가져갈 거니까. Uzapfa kuko nzatwara ubuzima bwawe. Uwo musaza amubwira: "Turi kureba iki?" 옛날 사진. Ati: "Nari ndi kureba ifoto ya kera." Muzehe Coyi. 정조 할아버지 혼례식 사진이구나. Ah, ifoto ye rwose ni iya sekuru wanjye n'abandi banyamuryango. 혹시 Yabajije uno mugabo amaze, yabajije uno musaza ati: "Uriya mugore uri inyuma waba umuzi?" Uriya mugore yaramwiboneye, asigaye abatera nk'umuzimu. Ah, ntago muzi neza, rega umuryango wacu ni mugari. 나 Ntago abantu bose nabamenya ngo menye n'ibyo dupfana. Kandi koko ntago wagenda umenya ibintu abantu bose mupfana. 옛날 분인데 참 예뻐서요. Ati: "Kuki umumbajije?" Ni uko mbona muri iyo myaka ya kera yari mwiza. Akibuka umupfumu ababwira: kubera yuko utizera ikintu ntabwo bisobanuye ko kitabaho, cyangwa se yuko utabona ikintu ntabwo bisobanuye ko kitabaho. Umupfumu niko yabwiye nyina Jungu, ababwira: "Turiya muryango ugira umuzimu." 태양그룹 None uriya mugore Kimu nawe arabizi 오래전부터 cyane. Uriya mugore Kimu arabizi ko uriya muryango ubamo umuzimu, ndetse aranashaka ko umwana wawe apfa. 증명할 수가 있죠. None ibyo ni gute wanyemeza ko bibaho, ko kuriya muzimu uhari? 년의 시간을 초월해서 Uwo muzimu wabayeho imyaka amajana menshi ahise. Kugira ngo ubyemeze ni uko wasubira inyuma mu gihe, naho ubundi nta kindi gihamya naguha. Yarabyumva. Kumva ko mama wa Choi Kang Ju yari abizi ko umugore wa mbere ushatse muri rugo ahita apfa, kandi akaba yarashatse ko umukobwa we Yuki Yunga ari ushaka muri rugo kugira ngo apfe, ni beef. Kumva ko umugore yaba abizi, yarangiza akaza kugusaba umugeni kandi abizi ko umugeni wa mbere apfa, uwo mugore aba yifuza ko umwana wawe apfa. Kwibuka byose, uyu ntabwo ari Nadia wacu na Durimu. 술 놓고 보고 있어? Kanuriye iki sha? Sasa dore Choi Kang Jung aravayo, azi ko uyu nguyu ari umwe bari bamaze iminsi baterana amagambo, basakuza, bakina, barwana. Uyu nguyu we afite umwiryo. Uri kureba iki? Undi yahitaga agusubiza ureba ifoto yanjye warobye. 도 보고 Mu gitondo twari kumwe. 그것도 모자라서 None na nijoro uraje utangira kureba ifoto yanjye. 왜? Ikigaragara ntabwo ujya urambirwa kundeba, eh? Uranyemera. Akandi kahita kamutuka akabwira ati: "Nkwemera iki wanjiji we?" Uyu nguyu araceceka. Wampakiriye n'urukapu rw'ibijumba uranyoherereza. 딸랑 군고구마 한 봉지 넣어놓으면 다냐? 그리고 그때 너 때문에 생긴 상처 흉질지도 몰라. Ati: "Nshobora kuzagira inkovu bitewe na cya kibazo nagize ubwo yamwitangiraga." Uyu ntabyo azi iby'inkovu. 그래서요? None? 뭐 그래도 뭐 일부러 사무실까지 찾아온 너의 정말 Kubera uyu munsi nyine wanyuze kuri ofisi yanjye ukansigira ibijumba. 구안 할게. 돈 굳어서 좋지. 내가 크게 선심 썼다. Uyu munsi ndumva naguha amafaranga rwose, ndumva ari muri mood nziza. Yamuhaye ibijumba, n'umugabo asigaye akunda ibijumba. 뭐 리액션이 없어? 뭐 고맙 Ko ntacyo uvuga? 그런 말 해야 되나? Hari ikintu uri gutekereza cyane njye uri gutekereza. Undi yari amenyereye agira umunwa. Umva, papa wawe ari hariya mu biro bye, hariya aba ari gukorera ibyo akora, genda umurebe, umusuhuze. Undi wibuke ku meza ibintu ibitendo yakoraga ku meza, yaryaga nk'uwicariye umwobo. Dore uyu nguyu ari kurya atamira agaceri, arya nk'ubitamo amarira. 입에 잘 안 맞는 모양이구나. Yuko uyu nguyu ibiryo ntabwo wabikunze. Wibuke muzehe yakundaga kariya gakobwa ka mbere, azi ko ari kano azi neza. Ahari wabona yataye umutwe kubera ibirori byegereje by'ubukwe. 예민해지고 입맛도 없어지고 그러고 Abakobwa iyo ubukwe bwegereje babura appétit. Aho kugira mu bura appétit, mwagiye mwemera bakabaterura. 네. Umukobwa ariko iyo umurebye urabona harimo itandukaniro. 마음 Ese 쓰는 mukuru gutekereza iki? Undi yirirwaga yanitse amenyo. 없어요, 어머님. 신경 Reka, nta kibazo mfite, ntimuhangayikishwe nanjye. Ni gutyo uyu nguyu ahora, ariko abamuzi bumiwe. 식사 마치면 서재로 좀 Umva muko, numara kurya unsange mu biro byanjye, sawa? Muzehe wibuke kariya gakobwa iyo bari kumwe bakina imikino idasanzwe, baraseka bagasara, muzehe aba agakumbuye. 아버님 차는 Ah, reka mushyire icyayi noneho hariya muri ofisi tube tuyavuga. Bagakina igisoro, ya mikino ya kera. Uyu wo mu mujyi sinzi ko azi gukina igisoro. Igisoro ni ya mikino usanga abantu b'abasaza dukina amasaha y'ijoro mu kagoroba k'ababyeyi, tunywa kagwa. 하면서 Ah, numvishe ngo ejo muri konseri wacuranze neza. Uzayakurayo agapapuro. 나 뭐 필요할 때 쓰거라. Fata kano uzayakoreshe nuyakenera. 며느리한테 미리 점수 좀 Ati: "Rwose ndagira ngo uba utangiye kugira ibyo ugura tuzakoresha mu bukwe, mbe mbigurira umukazana wanjye rwose." Muzatangiye kumuha n'udufaranga. 하려고 부르신 거예요? None se niyo mpamvu wahamagaye hano uyu munsi, wagira ngo umuhe amafaranga? 진짜 목적은 복수전 하려고 불렀지. Ntabwo ariyo mpamvu naguhamagaye. Impamvu naguhamagaye, nagira ngo dusubukure umukino, ni rematch. Ushize waranyibye. Uvuze ngo iki? Kumbuye ntabwo ariwe bakiriye, ntabwo uri bunsinde. Ubushize waranyibikiriye. Wibuke ubushize karamutsinze kakamusiga ibirange mu maso bakina, muze yarishima. 알까기라뇨? Uravuga iki se ngo igisoro? Biramucanga, arakibona. 그럼요. Eh, reka nze dukine, reka nze dukine. Kumbe nta nubwo yari akizi, aze bakubita imivuno. 돌은 내가 놓을 테니까 너는 먹을 갈고. Ngiye kuba ntunganya umukino, nawe bukora noneho bya birange dusigana. Wibuke iyo utsinzwe basigana ibirange mu maso. Ibi biramucanga, ibirange musigana ya miti yo kwandikisha. Iyo umuntu agutsinze isura arayihindanya, kandi kano gakunda fraîcheur gahora ku birungo. Uyu muntu araje asebe tu, barabavumbura aho bukera. 코코야. Koko. 랑 할머니 볼 Tujyanye mu cyaro muri namuhaye kureba nyogokuru. Kano gapusi nakubwiye, nimba uzi ko yitwa Kurudini ukaba uri hino ukabwira abantu ngo witwa Koko, nakuzaniye bazina si ubibonye? Shaka kurya. Ha, bazina namuzanye, agendana ibijumba, nta gipolisi atagendana. 알까기를 메모에서 빠뜨렸네? Ati: "Nibagiye kwandikira uriya mukobwa ko twakinnye igisoro." Sasa yandikira uriya mukobwa ibyo yasigaye akora mu gihe uriya mukina igisoro, isura bayihindanije. Agegege, mbega umukino w'amafuti wanduzanya mu maso! 도대체 나 없는 동안 Kuko uru rukobwa naragiye rwakoze ibiki? Nawe bitangiye kumucanga, rwakoze ibitendo byinshi, nta rugoryi gusa aramutuka. Rwakoze ibiki? Mbega ibyo yakoze byose yagomba kubisubiramo tu. Kumenya nyirakuru ategereje umwuzukuru we. Avayo inyagoku. Uyu ni umuturage uhagarara ku musozi akabiza agasakuza, dore muwe na nyirakuru bose ni abaturage. Isi yababanye ubuki, ntabwo bakeneye ibintu bya mirenge. Agapupe kanjye kaje, mwana womeze ute? Ni nyirakuru niwe bibanira. Mwana uvuye muri misi y'i Kigali? Mvuye muri Kigali, nari mfite y'ibiro. Kumbe yakinaga nk'umutubuzi yigira umuntu atari we. 나 두림이 걔 때문에 생선 손질하는 법도 배우게 생겼다니까? Kariya kobwa ka Duri sinzi ibintu kakoze. 게다가 알까기까지. Nta nubwo kigeze kambwira ko kakina uriya mukino w'igisoro. 는 없었어? Hari ikindi cyaba cyabaye? Mbwira icyabaye kwa sebukwe. 강주 씨가 좀 이상해졌어. Nabonye Kang-ju asa nk'uwahindutse. Wibuka uno mukobwa yagiye kugenda, yagiye kujya kubura Kang-ju yirirwa amutuka, amubwira ati: "Wa mukobwa, uriye igipupe cyanjye, ungendaho kubera amafaranga mfite, ntabwo nkunda." Amutuka uno mukobwa nta n'ijambo avuga. Ariko uriya wundi yaziye yaje atuka umwana w'umukire, akamutuka wanjijiwe, akanamukubita. Sasa asanze Kang-ju yarahindutse, ati: "Mbonye yarahindutse, asigaye amvugisha anaseka." 뭐야? Kang-ju. 미안. 결혼은 일사천리로 진행될 거야. Tuzemeza itariki y'ubukwe, nibwo ibintu byose tuzatangira kubikurikirana. Barashaka uriya mukobwa Nadia na Durim. 그러니까 진짜 좋다. Mbega ukuntu ari byiza kuba ngarutse mu rugo, mama. 좋고. Mama, nari mumbuye n'impumuro yawe. Ni nyogokuru. 우리 강아지 궁디도 Ubu ngiye kujya ngukubita n'iki wakoze amakosa. Niwe na nyirakuru. 네 혼자 서울 보내놓고 내 마음이 Narakomeje ndahangayika rwose nkimara kubona nkohereje muri Sewuru. 엄마 할머니. 나 이제 아무 데도 Nyogokuru, nta hantu nzongera kujya. 항상 Ubu ngiye kubana nawe iteka. Kumbe i Kigali kuri umukobwa baramushaka bamutangeho igitambo. None se ntabwo uzashaka kuvuga ngo uzabana nanjye iteka? 서울 Ese nta gasore mwaba mwarahuriye muri Sewuru? Nta musore mwahuriyeyo ngo aguterete? Nak'abagabo, nta bagabo mwahuriyeyo abagabo? 이왕이면 똑똑한 Nyine barambwiye ngo abagabo bo mu murwa mukuru batandukanye n'abagabo bo mu cyaro hano muri Gwang Yosodango, ngo bo rwose bagaragaza icyo biyumvamo. 서울 남자가 Bo bagaragaza 왜 여자는 얼굴 mama ni ikigoryi. 봐야 한다잖아. Yo gusa uzi ko bajya bavuga ngo ubundi umugore ni uw'imbere, inyuma housing nta kivuze, ubwiza bw'umugore buri imbere mu mutima, si inyuma. Iyi nyubako nabwira ati: "Yigo mwana wa, niko bimeze n'ubundi." 근데 그 남자는 안 그렇더라. Icyo kigabo rero twahuye 밝히고 cyo gikunda abagore beza kuri housing, bafite mu gatuza hanini, ntabwo gikunda abagore beza imbere mu mutima. 아유 그 모습만 그 골비 Uwo musore ni umusazi, mwana wa. Umugore ni ku mutima, si ku mubiri. 백이면 백 장가 가서도 지 마누라 속색이고 바람 피울 놈이다. Mwana wanjye rero, reka nkubwize ukuri, bariya abasore bakunda abagore basa neza inyuma ku mubiri, ku ruhu, akenshi na kenshi iyo bamaze no gushaka bagejeje abagore mu rugo babaca inyuma. Umugore rero buriya umutima urahinduka, umuntu agahinduka, ariko se housing irahinduka? Ubwo muri kwa kundi, ariko umuntu ashobora kuba afite umutima mubi akazahinduka nyuma akaba umwana mwiza, ariko housing ni ya yindi nyine. Kaje kuryama. Ariko amaze iminsi karyama kuri bwa buriri bukaze. 이 때문에 잠이 안 오나? Mwana wa, kutaryama ni ukubera ipusi? 아니야. Oya, mbe ntabwo kamenyereye hano, kari kamaze iminsi kabaho nk'igikomangomakazi. Hari na benshi gakumbuye mu mujyi, kari gatangiye no kwiyumvamo Kang-ju. Niko kureba umwuzukuru ntabwo ari gusinzira, hashobora kuba harimo ikibazo. Arasinziriye, duve yari atugaruke hano. Wa mukozi ukora muri uru rugo, uyu mukozi amaze imyaka myinshi akora muri uru rugo, ndetse nawe ujya wiwisata umugore wa mbere wa chairman nyakubahwa Choi, ngo nawe yishwe n'umuzimu nk'igitambo. Yaje hano neza neza, inzu ajemo ni ya nzu yapfiriyemo umugore wa mbere. Umunsi papa wa Choi Kang-ju yari ari kumwe n'umugore muri iyi nzu. 이런 일 시키는지 참말로. Madamu inzara yize arayitinya, yapfiriyemo umukazana wa mbere, gira ubwoba. Kumbe ni Kang-ju yirimo. Ah, ni njye Kang-ju. Iriya nzu kuki ayizamo? 아이고 세상에. Urankanze. 10년 감수했네. Hashize imyaka rwose, nsa nk'uwombye imyaka 10 ubuzima bwanjye kubera ubwoba agize, wagira ngo wari ubonye umuzimu. 왠지 여기가 너무 무서워. Sinzi impamvu, ariko ino nzu irankanga cyane. Iriya nzu arayitinya. 좀 불어도 등골이 막 서. N'iyo umuyaga uhushye gato ngira ubwoba uturutse kuri iyi nzu. 참 이상하다. Ariko wowe wa mwana, uratangaje. 어릴 어릴 적에도 여기서 잘 Kuva ukiri umwana muto ino nzu uhora uyizamo. 집에도 꼭 여기서 숨고 Niyo wabaga uri kwihisha n'abandi bana ntiwazaga kwihisha. 성피해가지고 사모님한테 혼나면 Niyo wabaga udashaka kurya waraza gukihisha muri iyi nzu. Yeah. Iyi nzu niyo yapfiriyemo umugore wa mbere wandi, niyo nzu papa wa Choi Kang Ju yari yazanye umugeni we, niyo yapfiriyemo. Ariko uno mwana Choi Kang Ju ngo buri gihe ayizaho mu gihe abandi bagore bose batuye muri uru rugo barayitinya abandi bantu, ariko Kang Ju kuki ahora ayizamo? 햇볕이 잘 들어서 여기가 Urabizi nyine ino nzu 살아본 데가 urabizi imeze ukuntu iratangajemo gake. 아시지? Si ubizi si byayibayemo? Ibuka ibihuha, nta muntu utabizi ibyo muri uru rugo. 도련님이 결혼하는 게 Niyo mpamvu rwose nifuza ko nawe wakora ubukwe kugira ndebe n'iki kiba. 또 한편으로는 걱정이 Gusa 돼가지고 nanone nubwo nshaka gukora ubukwe hari ikindi kintera ubwoba mugore. 죄송해. 지금 내가 한 Gusa mbabarira ibyo mvuze ntubyiteho, gusa ndahangayitse ko umugore uzashaka nawe bizamubaho. 지 Icyo ushaka kuvuga ndacyumva, nawe arabizi ko ibihuha bivugwa ndetse n'impamvu biguhangayikishije. 그런 일들 일어나지 않아요. Gusa ibyo byose biguhangayikishije nta na kimwe kizaba, ntugire ikibazo. Uyu mwana na se ntabwo bizera ko hari umuzimu uba hano. 나서는 안 되지. Nanjye reka ndifuza ko bitakongera kuba ibyabaye kuri so. 아이고 사모님 Kim. 시간이 웬일로? 아이고 그럼 Kumbe nyirabuja yaraje asanga umugore ari kuganira n'umwana, baganira ku by'ubuzima bwite bw'urugo, kandi uyu mugore ni umugome. 말고 Ibigambo nka biriya ntukajye ubyumva ndetse ntukajye unabivugaho. 알지? Icyo mvuga uracyumva? Sawa. Gusa nyine nimba bavuga ko nyir'urugo yapfuye, mama ntabwo ari we baba bamwishe. 우리 집 관두고 Umva wa mukozi, urashaka kwirukanwa? Yaje kwiyanangiriza uyu niwe ukwirakwiza igihuha. 아니 제가 무슨 Ese basi hari ikibi nakoze? 딱지가 않게 누누이 말해 Nakubwiye inshuro nyinshi. 왜 쓸데없는 Ni 얘기하는 gute Kang Ju umubwira inkuru nka ziriya zidafite umumaro? 앞두고 있는 애 Kandi uzi ko afite ubukwe vuba aha ngaha, ugatangira kumubwira ngo uru rugo rubamo umuzimu ushobora kwica umugore we, kandi nawe arabizi. 있어요. Mumbabarire. 앞으로 조심하겠습니다. Kubera uno munsi ngiye kujya nigengesera. 이경애한테 별치에 대한 이야기는 절대 Ndetse na Yikiyungu nabonye musigaye muri inshuti, ntuzabimubwire, uranyumva? Kumva wabibwira ngo ntazabimubwire, Yikiyungu yabimenye kera, niyo mpamvu ashaka nawe kutaza ngo abe ari ushyingiranwa n'uyu musore mbere, ahubwo nawe abatega uwo basaba ari we upfa. Arabizi. Yego rwose ntabwo nzabivuga. 준비하도록 하겠습니다. Yaje hano ni indyarya n'indyamirizi. 해야 되는 Umwe arashaka kwica umwana w'undi, undi arabizi n'undi arashaka gutega undi mwana w'abandi. 잘 아시다시피 저희 회장님께서 워낙 번잡하고 Arabizi umugabo wanjye ntabwo akunda ibintu by'itangaza cyane bihambaye by'ibikabyo. 요즘 호화 결혼이 사회적인 문제잖아요. 대한그룹 같은 사회 지도층에서 먼저 모범을 보여야 Aha turabizi abaturage benshi muri iyi minsi n'abantu bakunda ubukwe bw'igitangaza. Twebwe rero nk'abafite Tayanga Group tugomba kubaha urugero rwiza nk'abakire, natwe ko tukabereka ubukwe bwiza. 아무쪼록 부족한 아이 Ati umukobwa wanjye nzamubaha ariko muzamwiteho. Icyo batazi agiye kubatuburira abaho umukobwa utari uwe aba ari we bica, maze umukobwa we agaruke none asigare mu ruganda neza yihorere yitonze. Niyo mipangu yabo. Tugaruke ku wasubiye mu cyaro. Basubiye mu cyaro hano agakomo bampaye ni cya kirara akazi cyacu cyasubiye mu cyaro arakareba. 사랑을 부르는 행운석? Nanjye aka kantu ngo kazanzanira umukunzi, ngo gafite ngo tanga amahirwe. 바보지. Habundi nanjye ndinjiji nabyizeye gute? Bampe uduhenda abana bakambwira ngo tuzane amahirwe tuzanzanira umukunzi, arakajugunya ku mazi mu cyaro iwabo kavayo. 그거 누가 함부로 버리래? Ni gute wapfa kujugunya ikintu uko ubonye wa muswa we? Inde hari umugore wavuyeyo. Ni gute wapfa kujugunya ibintu uko ubonye? Wa mugore yatabaye, yuko atabara uno mugore isura twarayibonye, isura y'umugore yenda guhinduka nk'imaye nk'iy'umuzimu, arongera avayo. 보지 말라 그랬지. 왜 네 Narakubwiye ngo kano kantu ujye ugahorana ntuzakajugunye. 거든요? 방생 Si akawe, gasubirane, ntako nshaka. Umuduhenda abana gute se? 내 선물이 마음에 안 Impano yanjye ntabwo wayikunze. 나한테 자꾸 왜 이러는 거예요? Hasi kuki ukomeje kunkorera ibi? 왜 그러는 걸까? Nanjye sinzi impamvu nkomeje kugukorera bino, nkomeza kukubwira ngo ugumane kano gakomo. 궁금하면 Ariko nimba ufite amatsiko y'impamvu ndi kuguha kano gakomo, ngwino hano, ngwino hano. Uwamuhaye agakomo akamubwira ati ni agakomo k'intsinzi, avayo. 궁금하면 500원 내. Nimba ushaka kubimenya mpa 500 mpinkende nkubwire. 사람 약올려. Wa mugingo buri kunyinisha. 팔찌 차면 얘기해줄게. Kano gakomo nugasubiza ku kaboko kawe, sibyo? Umva, ntako nshaka, byibagirwe. 눈앞에 나타나지 마라. Nta nubwo nshaka kongera kukubona. 진짜 이상한 여자야. 네가 간절 그걸 이루게 해준다고 이 팔찌가. Kano gakomo kazagufasha kugera ku byo wifuza byose, niko umugore amubwira. 이걸 차는 순간 좋은 일이 생길 텐데. Ibintu byiza ukimara kwambara kano gakomo biraza kukubaho. 버릴래? None mbwira, 탈래? uracyashaka kukajugunya cyangwa urakambara? Numara kukambara ibintu byiza birakubaho, hitamo. Yigeze kurohora uno mugore mu mazi, niwe wamuhaye kano gakomo. None uyu mugore aracyakora iki ku mazi? Kari ikibazo, nacyo ni ikibazo. Uyu nawe nk'umuntu wifitiye inyatsi apfa kugafata. 아, 당신 말 믿어서가 아니에요. Impamvu gafashe ntabwo ari uko nkwizera. 미쳐. Apfa kukambara nuko n'ubundi ntacyo mfite cyo guhomba. Caho kureba hirya, kumbe yari umuhamagaye yiyuni. 거봐. Wabonye? 내가 뭐라 그랬어? Ni ibi nakubwiraga. 그래서 네 스스로 선택한 거야. Wabishatse, nufashe umwanzuro. 너한테 어떤 일이 Ibintu byose bigiye kujya bikubaho guhera uyu munsi 당해야 네 몫이야. ugomba kubyigiraho kandi ukiga kubyakira. Yahise abona umushyitsi ako kanya w'umusore, ati guhera uno munsi nimba uhisemo kwambara kano gakomo, ikintu cyose kijya kikubaho wige kucyakira, kandi ngo ni amahirwe akenshi kano gakomo kazamuzanira. Mbega karimo imitsindo mu Kinyarwanda cyiza. Kandi ko kuno mukobwa wibuke hari abantu bari gushaka kumuhitana, ahari wenda abona kano gakomo nimba ibyo bavuga ari ukuri hari icyo gakoze, we karimo imitsindo. Yaje mu cyaro kadukomeze. Sasiyo yaje hano, baje kumugaburira, yabasuye ni yiyuni. 잘 먹겠습니다. Ah, murakoze, murakoze. 할머니, 아, 나 Nta kibazo, nta kibazo, ndabirya byose. 안 먹어도 돼요. Ndabizi ntabwo wabirya byose ngo ubimare. 정은 아무리 많이 먹어도 배부르지 않네요. Oya, uko narya kose urabizi sinjya mpaga. Bamukubise ibiryo byinshi, mu cyaro barya ibintu byinshi. 인물도 시원해. Nta mwana rwose, uri ibogari mukecuru. 시원하게 잘 먹네. Kandi ikindi ntabwo urobanura ibiryo. 할머니 닮아서 음식 솜씨가 좋은가 Aho uzi ko durima ari weho yashishuye guteka, mukecuru umuteka kimwe. Mukecuru agira gutya mukuriraho ifi aramuha. 생선살도 좀 잡숴 보이소. 응? Yafata no ku gafi. 왜? Iki? 두림치하고 Neza neza umeze nka durimu nadi. 살 좀 하나도 안 흐트리고 Ufite uburyo ufata ifu ukayikuraho inyama rwose, kandi ifi ntizane n'amahwa cyangwa ivunike. 두림이 니도 Hey, wajyaga ubimukorera mwana, warabimukoreraga, wajyaga umugaburira? 어, 그게 Araseba. Wajyaga umugaburira mwana wa? 먹다 보면 Ah, 정도 rero ngenda bizirega, buriya abantu benshi ingo nyinshi zubakirwa ku biryo. Buriya wabona ni kuriya bitangira nimba waramugaburiye. Mukecuru aravuga ibiryo bihuza abantu cyane. Mukecuru ameze nk'uri kubashitira, nk'uri gutanga pasi. 세 알씩 세 번씩 드시면 되고요. Kumbe yamuguriye n'utunini. Mukecuru yirwariye bya rubaga impande, kandi uzajya ukambara ugiye hanze hari imbeho. 목들이 아이가 Yamuguriye na ka furari. 비싼 걸. Kano kantu karahenze. 한번 해봐. 아, 제가 Niba kukambara ikambare turebe. Ni wa musore yiyuni, wibuke yiyuni we nta gitekerezo afite cy'iby'umuryango uri gupanga gukora kano gakobwa ugatangamo igitambo, we ntabyo azi. 진주 목걸이 아이가. Wagira ngo nambaye agakufi gahenze, nimeze nk'ingurube yambaye agakufi gahenze mu ijosi. Nyirakuru nawe afite umunwa ni nk'uw'umwana we. 말도 좋긴 좋다. Karashyushye kandi ni keza. 목도리도 목도리지만도 본부장님이 이래 마음을 Ati rwose ndagushimiye. 써주니까 몸둘 바를 모르겠네 얘. 그럼 앞으로 저 놀러 오면 밥 고봉으로 주시는 거죠? None njye nakwitura iki? Hello. Ati icyo wanyitura nta kindi, nizajya gusura jya untekera umuceri umfatire n'ifu nshyirireho. 말씀 편하게 하세요. 그래도 되겠나? 아, 그럼요. 그래야 저도 Ati si ibyo bizaba bihagije, ibyo bizaba bihagije. Yiyuni atangiye kwiyegereza umuryango w'umukobwa, nta kibazo, ntago azi ibyo umuryango uri kugapangira. Bavuyeyo. 얘기해봤어? 가게 말이야. Ese nyogokuru wawe mwavuganye ku bya ya resitora? Batangiye kumureshya 생각 waze muri Sewuru bamushingire resitora. Sinzi icyo azakora ageze mu mujyi. 하다가 할머니한테 Kuko nyogokuru hano ku nyanja niho iwabo, kumujyana mu mujyi rero sinzi icyo yakoraho. 아빠가 잠들어 계신 곳이기도 하거든요. Kandi hano niho papa wanjye na mama wanjye bashyinguye, niho baruhukira. 부모님 Nyogokuru aba yumva atahava mbega. 이제 제가 13살 Ati mfite imyaka 13, 두 분이서 같이 papa na mama bagiye kuroba. Barajyana nk'icouple bajya kuroba. 왜 Nawe urabizi uburyo bajya bavuga abantu bakundana 한날 ngo hari n'igihe bapfana. 하잖아요. Igihe kimwe n'umunsi umwe 아빠 엄마가 그러셨나 봐요. na papa na mama menyera ibyo byababayeho, bahise bapfana, bapfiriye umunsi umwe. Bari bagiye kuroba, wibuke nabo kajya kuroba kakinjira no mu ndiba y'inyanja munsi, yaramukomeza. 그리고 따 Ibitoki binini kandi bishyushye, kagira umunwa. 꼭 우리 아빠 손처럼. Neza, intoki zawe zimeze nk'iza papa. Ubundi umukobwa yakubwiye ngo umeze nka papa, ntaho yahera kwanga. Nk'uko atakwanga se nawe ubwo aba yamaze papa wamwishyuriye minerval akamugaburira, yakugeranije na se, ubwo biba byaciyemo. 이번에 백화점에 새로 런칭한 화장품인데요. 아주머니 쓰시라고요. Sasu yari uyazaniye impano ni rirumi 거를 yazaniye wa mukozi wo mu rugo impano. 뭐라 얘? Ese koko izi mpano ni izanjye? 그럼요. Yego rwose ni izawe. 이 화장품 저도 써봤는데요. Nanjye nazigerageje. 탱해지는 게 너무 Isura yanjye rwose numva irongeye igeze kubobera, isura yanjye imera neza. 이래 좋은 화장품은 Rwose 처음 ntabwo ndabona ibintu nk'ibi, ni ubuparufe, amavuta za fond de teint 이 집에 cosmetics. 얼마나 되셨어요? Ese umaze igihe kingana iki ukora hano? 아, 그러니까 사모님이 Njye nakoze muri uyu muryango mbere y'uko na madamu Kim ashyingirwa muri uyu muryango. Ubwo madamu Kim avuga ninde? Ni mama wa Kim Yun Kim nako sorry, Choi. Erega ibizina byabo Choi Kang amazimwe. 말이지. 나나 되니까 이 집 살림 다 도맡았다. Ariko nta kibazo nyine, turaganira byose nkabikora. 저 None 어머니 madamu Anne we, 있어서 그런데 ese nakubaza utubazo? Aje kumudaha. 뭐요? Yego, urambaza iki? 뭐든지 궁금한 Mbaza icyo ushaka cyose rwose, nta kibazo. 집 터줏대감이 돼가지고 뭐 모르는 게 Maze igihe kinini muri iyi nzu, nta makuru y'iyi nzu mba ntaziweho. Mbaza abakozi bo mu rugo rero ushaho n'umunwa kiranaseka. 왜 몇 년 전에 강주 오빠 집안에 대해 Ibihuha bijya bivugwa muri uru rugo ujya ubyumva? 넘어본 적 있었잖아요. Ko ku muryango wa Kang Ju 집안의 대대로 ngo ko hari umuvumo uri kuri uyu muryango. 그래서 돌아가시면서 유언까지 남기셨겠어요. Niyo mpamvu nyogokuru wa Kang Ju ajya gupfa hari ibyo yasize avuze, asabye nyogokuru wa Kang Ju. 아니라뇨? Ni ibiki rero? Yifuzaga iki? 이거는 다른 사람한테 말하면 Ariko ngiye kubikubwira, ntuzagire ubibwire. Uwo ni umukozi wo mu rugo, ni kuri bamena amabanga. Ngo reka nkubwire ibyo databuja arabimwongorera, arabimwongora ibyo se, ibyo nyirakuru wa Choi Kang Ju yasize avuze. Uyagiramo ubwoba, menya amennye ibanga ry'urugo. 또 결체를 꼭 지키라고. Yarasabye rwose ngo tuzabirinde. 그러니까 유언까지 남기신 거 아니겠어요? Ati rwose ibyo yasize bimeze nk'aho ari igice cye. 지고 Ati uriya mugore Kim rero akora uko ashoboye kugira ngo arinde ibyo bintu nyirakuru yasize, kandi ahora abikorera isuku. Ni ibiki nyirakuru wa Choi Kang Ju yasize? Uyu mukobwa yatangiye kwibuka akurikije amakuru bamuhaye, atangira kwibuka umugore. 커피잔에 Ese urakeka ifu ikaba ari ivanga igikombe? 다 어울리는 자리가 있는 거야. Ati rero niko n'abantu bamera, buri muntu agomba kuba ahari mu gihe cya nyacyo. Umukecuru yamubwiye, amubwira ati we nzagushyingira umuhungu wanjye. Mu yandi magambo, buretse uriya mugore wa mbere mwihanganira umugabo, n'ubundi naba ari we umushyingirwa bwa mbere azahita apfa, uze bwa kabiri. 미는 잘 지내고 있고 Ese Durima ameze neza? 할머니도 건강하시더라고요. Yego, ameze neza, na nyirakuru ameze neza. 가게 얘기는 해봤니? Wamubaje ibya ya resitora se dushaka kubafungurira? 을 못 드렸대요. Oya, ntabwo arabibwira nyirakuru ibya resitora. 하신 분이라. Kuko nyirakuru yabaye hariya mu cyaro ubuzima bwe bwose, ntabwo ashaka kuza hano mu mujyi, uyagiramo ikibazo. 아침에 고향 땅 뜨는 게 쉬운 일은 아니지. Ah, n'ubundi ndabizi ntabwo byoroha guhita uvuga ati ijoro rimwe mvuye iwanjye ndagiye. 있어서 그런지 규림이 걔 생각만 하면 이상하게 마음이 많이 쓰이고 그러네. Ati ngiye Durimo rwose kubera ko yabanye natwe, nanjye mba numva namwitaho. 싶은 게. Ati na nyirakuru nkamwitaho. 그러면 우리가 자주 들여다보고 Ati byibura baramutse baje bakimukira hano mu mujyi hafi yacu, twajya tubitaho uko ari bombi. 이연이 네가 잘 Iyo ni we, gerageza ukomeze uvugane n'uriya mukobwa, umwumvishe baze mu mujyi tubafungurire resitora tubiteho. Yiyuni nawe akagira ngo ni impuhwe nyina afitiye abantu zo kwita ku mukecuru n'umwana, kumba arashaka kumutambamo igitambo. 두림이도 본부장님 같은 남자 Sha, 말 byaba byiza rwose Durimo umwana wanjye uramutse ukundanye n'umusore nka Yiyuni nabonye. 혹시 본부장님이 얘까지 온 거 Ariko wabonye uburyo yafashe inzira akava i Kigali akaza hano i Kigali cy'iwabo? Abantu bose bazi ko ngo imirwa mikuru ari Kigali, mba nabyoroheje. Nta nyogoko, ntabwo ariko bimeze. 어이구 얘가 지금 뭐라 해서 Ntabwo uriya musore w'i Kigali yakunda umukobwa nkanjye w'umunyamujyi. 아이고 니 데리고 가는 놈은 복댕이 데리고 가는 기다. Wa mukobwa we, ntukipfobye. Umusore wese wakundana nawe yaba agize amahirwe, ntukipase mugufi. Umukobwa disi kuko ari uwo mu cyaro aba yumva. 우리 서울 가서 살. None se nyogoko, wareka tukimukira muri Sewuru, umurwa mukuru Sewuru? 네 서울 가서 살고 싶나? None urashaka kwimukirayo? 할머니는 싫어. Wese ntabwo ubishaka? 아이고 싫고 자시고 돈이 없는 Nta mafaranga ahagije mfite yo kwimukira mu murwa mukuru wa mwana we, ntubibona? Kigali ntuzi ko ariyo abishoboye. 실은 할머니 Nyine nkubwije ukuri nyogokuru, 왜 서울에 yiyuni 하나 내주 yambwiye ngo bashobora kudutera inkunga tukaba twakubaka resitora muri Sewuru. 가게. Resitora. 니는 뭐라 했노? None wabasubije ngo iki? 나는 생각해 보겠다고 했어. Nababwiye ngo ndaza kubitekerezaho. 안 갈 거야. Ariko ntabwo najyayo utabishaka. 가지고 슬쩍 Urabona 떠난 ntabwo nasiga mama na papa bashyinguye hano. Kumbe karabishaka nuko kazi ko nyirakuru atabyemera. Ah, reka turebe ijumba nimba bitahiye. 다 익었나 보자. Garuke hano. 오빠 아침 다 됐어. Yiyuni, ibya mu gitondo birateguye. Ni mushiki we yaje y'icyungu. 오빠 그 넥타이 별로다. Iyo karuvati ntabwo nyikunda. 어울려. Ntabwo ijyanye n'iyo myenda wambaye. Kumbe niya karuvati yahawemo impano, uyamuzanira indi. 이게 더 잘. Musaza, wambariye iyi ngiyi kabisa, iyi niyo nziza. 좋아. Oya, ngiye ndambariye iyi. Ni impano yahawe na ka Nadia na Durimu. 여자 없어? Nese hari umuntu mugiye guhura? 말고 연애도 좀 하고 그래. 나 시집 가면 놀아줄 사람 없어서 안 Atase we washatse umuntu muba mukundana, umunsi banjyanye nkashyingirwa n'uriya mugabo irungu rizakwica. 사람 있거든요. Ah, ntugire ikibazo, mfite umuntu tugiye gusohokana. 여자 생겼어. Ufite umukunzi se? 어? 이 넥타이 Oh! 맞지? Ah, kumbe niyo karuvati. 이 넥타이 선물해준 사람 누구야? 누구한테 받? Ninde wayiguhaye? Mbwira, ninde wayiguhaye iyo karuvati? 나중에 밥 먹자. Oya, reka tubanze turye birike. Alo? 진짜 있긴 있나 보네. 누구지? Sa tugaruke hano, bano baje guhitamo impeta n'ugiye gutanga umukobwa we, ni nako ugiye gutanga umuhungu we ari kumwe n'umukazana we, azi ko ari kubaryarya. Kano gakobwa ni kaza mu muryango umuzimu uzahita ukica. Kumbe nako karabimenye, hari undi gashaka gusheta akaba ariwe uzapfa. Mbega ni indyarya n'indyamirizi bari hano bari gucata. 손에 잘 맞게 세팅하면 어디 가서 빠지지 않을. Ah, reka turebe ino mpeta ya ishyire ku kiganza cyawe, turebe nimba ikubereye. Uyu mugore ni indyarya, uno mukecuru aba ari kubeshya kano gakobwa kereka ko agashaka ko kamubera kuzukuru anakaga kazana, kumbe arashaka ko gapfa, we yifuza kamubera umukazana. Ni rirumi. 좀 크구나. Ah, ndabona ari nini. Uyu yabimenye, yatangiye kubikekakeka kuri uno mukecuru yifuza kuba ari we ashingira umuhungu we, ahubwo ko arashaka ko kaba nk'igitambo. Menya umukozi yabimubwiye, twese atangira kwibuka ibyo umukecuru yamubwiye. Katururi. 소리야. Iyo ni impano y'ubukwe kandi félicitations. 좀 전에 예물 반지 맞춘 Nabonye baguhaye n'impeta kare. 예물 반지까지 맞춘 마당에 Nanjye navuga ati nta kindi nagukorera, reka nguhe impano. Uyu nguyu noneho yashyize umupira hasi. Ubundi yajyaga yifuza guhagarika buno bukwe, ariko yamaze kumenya ko n'ubundi uno mukobwa namara gushyingiranwa na Kang Ju azahita apfa, ahubwo we byaba byiza yisaza nk'umugore wa kabiri wa Kang Ju. 이쯤에서 백기 들려고. 항복한다. Ubu ngubu nayamanitse, umugabo namuretse, ni uwawe, sinzongera nkagukekeranya n'undi muntu, ariko naje gusanga ari wowe. Kumbe koko undi yaragiye wa nyawe. 음악회 때 피아노 None wamenye gute ko ari njye? Wa munsi ubwo wacurangaga 상상을 했다는 거 알았지 뭐. nahise mbibona mu mutwe wanjye ko nari nibeshye nakwiteranije n'undi muntu. 깨지니까 정신이 확 들더라. Nkimara kumenya ibijya mbere rero, 그러니까 그동안 미뤄 ubu ibintu byose byatangiye gusubira mu mwanya wabyo, n'umugabo ni uwawe mutware. Kumbe yamenye ukuri. 가려고. Nanjye guhera uyu munsi ngiye kujya nkora ibyanjye, nawe ukora ibyawe, n'umugabo wawe ntabwo nzongera kukuvangira, sawa? 그동안 힘들게 해서 미안해. Umbare kuba naragiye nkuvangira, nguha ibihe bikomeye, nkugora. 이해했어. Oya, ntugire ikibazo. 선물 고마워. Kandi urakoze kubwo kumpa impano. 그럼 난 Nawe ufite mukeba muhanganiye umugabo, ukaba uzi ko nta uzatwara umugabo mbere azahita apfa. Mukeba wawe ahubwo wabafasha kuba bashyingiranwa vuba, kugira wowe uzaze uri umugore wa kabiri, igitambo cyaramaze gutangwa. 그럼 나야 좋지. Musezera, urakoze. Ngavuye ku mugabo, kumbe menyeka rirumi kamenya ukuri. 밤에 이경이 네가 그 잠옷을 무사히 입을 수 Ese urakeka ibyo nguhaye uzabasha no kubyambara ku ijoro ryawe rya mbere ry'ubukwe? Ni ku mutima mva amagambo, arabizi ko ku ijoro uyu nawe ashyira hasi icyo yamuhaye, yabizaniye umugabo we Choi Kang Ju. 웬 잠옷이야? 루미가 줬어요. 결혼 선물이라고. Ah, rero Rumi niwe wabimpaye nk'impano y'ubukwe. Rumi niwe wabiguhaye. Ah. Biramutangaza, ubundi Rumi yahoraga afitiye ishyari uno mukobwa, none yamanitse amaboko kuko azi ko n'ubundi ari igitambo, ari we uzaza nk'umugore wa kabiri. 왜 이래요? 너 이거 입고 그때처럼 도깨비 화장 하지 마. Ah, turore. 팔찌 안 해? Ka gakomo wajyaga wambara kari ibuka, afite agakomo yahoramo ukambwira ngo nta gakomo acyambara. 하늘 부르는 팔찌래나 뭐래나 하면서 옛날에 Ka gakomo wajyaga umbwira ngo kaguha amahirwe nubwo kari kabi, kari hehe? Oh. 맨날 했더니 지겨워서. Nari nkambaye igihe kinini rero nayaje gukarambirwa ngakuramo. Kumbe uyu siwe nyiragakomo. Choi Kang Ju nawe byamucanze, arabona uyu nguyu atuje kandi uwamenyereye aramutuka aramukubita, ni nacyo yamukundiraga kamutesha umutwe. Uyu mbega kariya kari ka ruvuyanga akazi karamuvangira, uyaza mu mbehe. Yaje hano. Arahamagara. 강주 씨, Kangju, 얘기하려고 했는데 nibagiwe kukubwira. 내일 웨딩드레스 샵 예약해줬는데 내일 시간 괜찮아요? Ejo nzajya kureba ikanzu y'ubukwe, ese waba ufite umwanya ngo tuzajye kureba n'ikanzu y'ubukwe? Baramugonga akiri kuvugana na Kangju, baramugonze. Kyungu baramugonze, yu Kyungu agihamagara baramugonze. Ejo yari ari kubwira umusore ngo bazajye kureba n'ikanzu y'ubukwe, baramugonze. Impanuka itunguranye, bimwe njyewe na leta twirirwa tubabwira ati wishyira telefone ku gutwi utwaye. Ubu wari wabona na rimwe ntwaye ngashyira telefone ku gutwi? Kandi ndi urugero rwiza. Kariya nako kurangara kuri telefone kitaba, hari n'abanyamuna bari kuri chat, cyane cyane abantu kazi. Iyo defo njya nyibabonaho munde pansa mwiruka muri kuri chat, kumva nanabagongera ubushake, mwambabariye mukama amahoro mu muhanda n'agahenge. Yaje yiruka yumvisha umukobwa akakoze impanuka kandi asigaye amukunda, gusa nanone njye ndabizi uwakunda si uyu, namwe murabizi. 강주 씨, Kangju, meze neza? 어디 안 다쳤어? Urakomeretse iki? 그렇게 갑자기 끊어버리면 어떡해? Ni gute uhita ukupa telefone kuri uzi ko nagize ngo uragonzwe bikomeye cyane? 갑자기 차가 튀어나와서 Oya, ni imodoka nyine iturutse hirya y'umuhubutsi irangonga. 줄 알고 이렇게 뛰어온 거. Iyi sinakomeza iriruka. 듣고 안 놀라게 생겼어? Kumbe uyu mukobwa kureba uno mugabo asigaye ahangayikishijwe nawe, kandi amuheruka kera amwita igipupe. Bigaragara ko uno mugabo yari amaze iminsi amaze gukunda uriya. 내 차 보내줄까? 아니에요. Ese nta kibazo ufite cyo gutwara cyangwa utware? Oya, ameze neza. Umukobwa yarumiwe yikiyungu, umusore wamwitaga igipupe. Mwihangane, bigenze biti? Umusore wamwitaga igipupe asigaye ahangayikishijwe nawe. DJ bira ni ibiki bigiyemo? Kadukotora hajyajyajya. 이미한테 매미 없고서야 Ntago batwubakira resitora keretse nimbura musore yiyuna akunda Durimu. 두리미가 밤에 Menya na Durimu atagisinzira kubera uriya musore waje kumusura yiyuni. Dore mukecuru ngo aratangira kwimajina ibintu bitari byo, ngo umwana wanjye barashaka kumushingira resitora kubera uriya musore yiyuni bakundana, kumbe barashaka kumutambamo igitambo, barashaka kumwiyegereza. 둘이 떨어져가 있으니까네 보고 싶어가 그러는 것도 모르고 Menya disi atagisinzira kubera mukumbuye batandukanyeyo. Umukobwa arinjira. 두리마 Durimu, icara icara. 왜? Ni iki nyogoku? 두리마 Duri, 우리 서울 가 reka twimukire muri Sewuru. Dore umukecuru abwiye umwuzukuru ngo bimukire muri Sewuru kubera yuko akeka ko uno mukobwa uriya musore ugiye kumwakira resitora y'iyuni, kumbe si nawe ugiye kuyubaka, ni nyina wa y'iyuni. Azi yuko ari uko bakundana, mbega ameze nk'ugiye kubunga. Kumbe bo barashaka kububakira resitora kugira ngo babiyegereze, bazabifashishe. 이 콧구멍만한 총구석에 Nta mpamvu yo kuzahora tu mukecuru. Icyo atazi ni nko gushora umwana wawe wazi ko bagiye kubaho neza. Tugaruye kuri muzehe Coyi, perezida. 핸드폰 위치 추적 결과 Ati twakurikiranye telefone imaze iminsi iguhamagara, nti wibuke uno musaza telefone imuhamagara ikahita ikupa. Ati twayikurikiranye. 핸드폰 주인으로 Uyu mugabo twamaze kumenya ko ari we yari shoferi we, yatwaraga mama we. 님이 외국에 나가 계셔서 이자가 비어있는 집을 관리하고 있는 것 같습니다. Ati uyu mugabo niwe usigaye wita kuri urwo rugo, nta muntu ukirubamo. 회장님, 더 캐볼까요? None aranshaka iki? Ese nkomeze mupererezo ni byigiye imbere? Sasa umuntu wakoreraga nyogokuru wa Kang Ju, ku ruhande rwo kwa Kang Ju, yatangiye kubagendaho, ahamagara uriya musaza ntavuge batururi. Uru rugo nakubwira rufite amabanga menshi, ariko kuva mudasobwa wa ntamaka cyangwa se murandasi wa ntamaka n'agafashemo uraza gusobanukirwa. Dore umusaza ari hano yacunze umugore we. Uyu ni umugore wa kabiri. Umugore wa kabiri mu gicuku agira gutya akabyuka, aramukurikira yitonze. Uriya mugore agiye mu gicuku nakubwiye. Kumbe hano hari urwandiko rwanditse, ati nahisemo gushyingiranwa nawe 내 목숨을 niyo nabura ubuzima bwanjye. Mukecuru, 선택에 후회는 없다. ntago nzigera nicuza uyu mwanzuro 내 목숨보다 더 kubera yuko nkunda uyu musore kurusha uko nkunda ubuzima bwanjye. 사랑하니까. Ni amagambo uyu mugore ari gusoma yanditswe umuntu avuga ati nemeye gushyingiranwa n'uriya mugabo niyo nabipfiramo. Ati kandi impamvu ukingiranwe nawe ni uko mukunda kurusha uko nkunda ubuzima bwanjye. Tandukanye nawe yari afite imipangu 생각을 하셨지. irenze iyo nari mfite ku giti cyanjye. 그때 Wumve. 내가 데려온 여자를 Uwo munsi mama wanjye nazanye umugeni, ndamumwereka ati uyu mukobwa nshaka gushaka. Mama ahita amwemera, mwakira yihuse, adatonganye, atarwanye. 홀아버지 밑에서 자란 Nubwo uwo mukobwa yari umwana wo mu bakene, wumve, 가난한 abana na se gusa, wikorera muri kadurayi kirina, mama wanjye uwo mukobwa yamwemeye atazuyaje. Kimwe ndetse n'uyu mugore turi kubona nawe, kariya gakobwa ka Yukiyungu, nubwo bagiye bakavuga amakosa menshi ngo karya amarushanwa yo kurya keke, byose aranga agakomeza agakemera. Kubera iki? Azi yuko n'ubundi kazahita gapfa kakava mu nzira, agashaka umugore wa kabiri. 왜 반대를 하지 않았는지 그 사람 죽고 난 뒤에 Ntabwo nigeze menya impamvu mama yapfuye kwemera uwo mukobwa nari nzanye w'umukene mpaka umunsi uwo mukobwa yapfuye. 그 이유를 알아. Mama wanjye yari atarigera ambwira ko adashaka uwo mukobwa. 당신도 혹시 이경일 두고 Nimba nawe uri gupanga gukorera uno mukobwa yikiyunga ibyo mama wanjye yakoreye umukobwa wanjye, 될 건가요? nkubwiye se ngo ntabwo aribyo ndi gupanga, ubundi wanyizera? 무슨 말해도 믿지 않을 거잖아요. N'ubundi niyo nabyemera ntiwabyizera. 신이 믿고 싶은 걸 Kuko weho wizera ibyo ushaka, ntabwo ujya wemera ukuri. 믿으니까. Nanjye rero nizera ibyo nshaka. Uno musaza na n'ubu ntabwo arizera yuko umuryango we wabo hari umuzimu wica umugeni wa mbere, umugore wa mbere uje muri uru rugo. Uyu musaza n'ubu ntabwo arabyizera, gusa uyu mugore we arabyizera cyane, ndetse abihurijeho imitekerereze na mama w'uyu musaza, umugabo we korera ku bwa Kangju. Wa mugore wasaze. 내 말 똑똑히 들어요. Ndagira ngo unyumve. 만일 이경일 두고 다른 속셈을 갖고 있다. Nimba yikiyungu uriya mukazana wanjye umufite indi mipangu, ntago nzigera nkubabarira. Iyo kiyungu niyagira ikimubaho, ntago nzigera nkubabarira. Muzehe ntago yizera ko hari umuzimu wica abantu, abakazana ba mbere baje muri uru rugo. We yizera ko hashobora kuba hari ikindi kintu cyamwishe cyangwa impanuka. Rero yiyamye n'umugore, uriya mukazana aramutse yagize ikimubaho tuzaserera, hatazagira ikimubaho. Ibihuha bivugwa muri uyu muryango murabizi. Muzehe yarangije arasohoka, yari ari kuganira n'umugore we. Ibyo baganiraga byose Choi Kang-ju yabyumvaga ko Yikiyungu ashobora kumushaka. Ngo mama, niyo mpamvu utahisemo Ruminga aba ari umbera umugore, kuko umukunda cyane, ukamitiramo Yikiyungu kugira ngo apfe, noneho umugore wanjye wa kabiri abe Rumi ukunda. Umwana arabivumbuye. Ha! Ibintu bigiye kubuki. Oya, ntabwo ariyo mpamvu, ni ukuri ndakubwiza ukuri, ntabwo ariyo mpamvu. Mama arabeshya umwana. Mama arabizi uyu muryango ufite umuzimu. Njye n'umuzimu narawiboneye, namwe narawuberetse, nubwo mama umwana na papa batarabyizera. Gusa uyu muryango ufite umuzimu tu, ndetse umuzimu urira no ku bazima. Aza hakuno, ariko umwana afite icyumba ajya azamo iyo yataye umutwe. Yaje hano biramucanga, yikundiye umukobwa, none iwabo ngo hari umuzimu wica umukobwa wakunze wa mbere, bigasaba ko ukunda bwa kabiri. Na papa we ntabwo yigeze akunda uno mugore wa kabiri, aracyakunda umwe wa mbere wapfuye. Mbega birutwa nuko wagenda ugafata. Igikobwa ku muhanda ukakibwira ati: "Muko waje tukagenda ukambera umugore," wenda kigahita gipfa utagikunze, ukazakunda bwa kabiri. Amaze kubibona yaje yakunino stress iyo zamwishe, afite ahantu azi abandi bose batinya kwinjira, akahaza. Ngo akiri n'umwana yakundaga kuyihisha. Ese yahabonye iki gituma buri gihe ari haza? Ni nyirakumba k'amasengesho disi asengeramo. 하는 거 없다고 생각했는데 Ntago nigeze ntekereza ko mfite umutima. Mbere nta mutima yagiraga, ntiyakundaga. 주지 않으려고 했는데 Ndetse nta n'umuntu nifuzaga kuba naha umutima wanjye. Buriya iyo wakunze umuntu uba wamuhaye umutima wawe. 처음으로 마음을 준 사람이 생겼어요. Bwa mbere mu buzima bwanjye nari maze kubona umuntu naho umutima wanjye. Mbega yaramaze kubona umuntu yakunda, none ubwoba afite n'ubw'uko bashobora gushakana akaba yahita apfa, nibwo bwoba afite. Yaraje avugira hano imbere, inyuma ye hari urumuri rwahaje. Kurikira filime urebe. Nyuma ye hari urumuri rwahaje, katurori. Nyuma ye wa muzimu urinda umuryango yahigereye live, yahageze. Ese bagiye gucata ibiki? Katwumva ikiganiro. Ese uyu mwana ni umuzimu yabwiraga? Katurori. 오셨군요. Uraje noneho, uraje. Menya abizi neza ko umuzimu hari, arawibwira ati: "Ese noneho uraje, ese bizaherera he?" Utazacikwa na episode ya 7 ndetse gukomeza tuzamuka ya rero kirabiranya. Murandasi wa namaka cyangwa mudasobwa wa namaka, cawu cawu, Imana ibahe umugisha. Gusa episode zisigaye nizo zikaze kurusha. Imana ibahe umugisha.